Ibi byiza nshuti bakunzi ba Teo Barasa Network. Ni mukore subscribe, like ndetse munasharing. Tugiye kubagezaho inkuru twise imbwa zatoye Toni Zisaga 6 za kokayine mu Bitoki muri Equateur. Igipolisi cyo muri Equateur gitangaza ko imbwa kabuhariwe mu guhunahuna zatoye Toni 6 na kilo 230 z'icyobya cyo mu bwoko bwa kokayine zari zihishwe mu bintu bishyirwamo ibitoki bijyanywe kugurisha hanze. Imbwa zamenyesheje ababishinzwe bahita bafata udukarito 5630 twuzuyemo ibintu by'umweru, bahita babipima. Bamaze kubipima basanze ari kokayine. Abategetsi bavuga ko ibyari byiswe ibitoki byari byoherejwe mu Budage kandi byari bifite agaciro ka miliyoni 224 z'amadolari iyo bigeraho byari bigenewe kujya. Abantu 5 bahise batabwa muri yombi nyuma yaho ibyo bintu bifatiwe nk'uko bitangazwa n'ibiro by'umucamanza mukuru. Igipolisi cyo muri Equateur kimenyesha ko cyatoye ibyo biyobyabwenge mu gihe cyarimo kigenzura imizigo iri mu makontineri yari ku cyambu cya Posoria kiri mu majyepfo y'uburengerazuba bw'umujyi wa Guayaquil, wa mbere munini muri Equateur. Udusanduku twa kokayine twari twashyizwe imbere mu bisanduku by'ibitoki bigomba koherezwa hanze. Umwe mu bafashwe bakekwaho icyaha yari umuyobozi w'ikigo gishinzwe kohereza ibicuruzwa mu mahanga, yari ku cyambu igihe iyo mizigo yagenzurwaga. Akaba yahise aha igipolisi amazina y'abandi bantu 4 bakekwa. Muri bo harimo n'abayobozi b'imirima y'ibitoki aho bikekwa ko ariho kokayine yapakiriwe yongerwa mu mizigo y'ibitoki, ndetse n'umushoferi wajyanye kontineri ku cyambu. Equateur yabaye nk'inzira nini icishwamo kokayine ituruka mu bihugu bituranye bya Peru na Colombia. Ni indiri y'udutsiko tw'abagizi ba nabi ikoresha ibyambu bya Equateur mu kohereza ibiyobyabwenge mu bihugu byo ku mugabane w'Uburayi na Amerika. Hagati aho tubabwire ko mu mwaka wa 2021 umucuruzi w'ibiyobyabwenge washakishwaga cyane muri Colombia wari unakuriye itsinda rya mbere rinini ry'abagizi ba nabi mu gihugu yafashwe. Dario Antonio Usuga uzwi cyane ku izina rya Toni yafashwe nyuma y'igikorwa gihuriwe n'igisirikare kirwanira ku butaka, igisirikare kirwanira mu kirere hamwe na polisi. Leta ya Colombia yari yarashyizeho igihembo cy'amadolari y'Amerika 800 ku muntu wese watanga amakuru yaho aherereye, mu gihe Amerika yo yari yarashyizeho igihembo cya miliyoni 5 z'amadolari kwayiha amakuru nk'ayo. Mu mwaka wa 2023 abashinzwe umutekano muri Equateur bafashe toni zirenga 200 z'ibiyobyabwenge, ibyinshi muri byo bikaba ari kokayine. Amerika na Colombia byafashe ibiyobyabwenge byinshi birenga kure ibyafashwe mu mwaka wa 2023. Imitwe y'abagizi ba nabi yateje akavuyo nyuma yo gukora ibyaha muri Equateur, bituma Perezida Daniel Noboa ashyira amategeko yo mu bihe bidasanzwe kandi yohereza polisi n'abasirikare bagera mu bihumbi kurwanya iyo mitwe. Izi nzego z'umutekano zahagaritse kokayine nyinshi yoherezwaga mu bihugu by'Uburayi. Mu kwezi kwa mbere abapolisi bageze ku bwihisho bunini butari bwigere bubaho muri Equateur, aho basanze toni 22 za kokayine zari zihishwe ahantu horerwa ingurube. Ariko kwambura abantu, gushimuta abantu ndetse no kubica bikomeje kuba byinshi muri icyo gihugu kigizwe n'imisozi ya Andes. Na nshuti bakunzi ba Teo Barasa Network, dusoreje mukomeze kugira ibihe byiza. Ni mukore subscribe, like ndetse munasharing.